Okay, nkuko nakomeje mbibabwira rero tukaba turi kuganiriza abahanzi bagiye batandukanye bitabiriye Art Rwanda ubuhanzi hano Kayonza. Rero muri aka kanya tukaba dukomereje ku ndi mutumirwa tugiye kwakira. Reka rero ntangire muhi kaze kuba tugiye korana iki kiganiro rikaze. Murakoze cyane. Watangira wibwira abadukurikiye. Komeza utere imbere Kayonza keza kabaheza indangamirwa amarembo y'u Rwanda. Ndimudacobora ku rugamba nkabinkomeza mihigo cyane nitwa Sebagye na Silas umuhanzi. Urakoze cyane. Ibi ngibi wabitangiye ryari? Kuba wumva ko uri umuhanzi, kuba warahisemo rero gakondo. Wabitangiye ryari? Ibi nabitangiye mfite imyaka 18. Numva ko nkunda bo kwa Sentore cyane, ba Masamba Intore, ariko nkunda cyane gakondo, ni umuco wacu. Hari abana benshi cyane cyangwa se abantu bata umuco wabo bakakurikirana umuco wo hanze ugasanga rero umuco w'Abanyarwanda waracitse. Ese ni he namwe wowe ubwawe wabagira nk'umuntu ubakuriye, umuntu winjiye muri gakondo mu myaka ishize ndetse kugeza na n'ubu? Inama nabagira nuko bagomba kumenya aho bava naho bajya, kuko n'injyana shyashya nibyo ni sawa ni style, ariko bakunde cyane umuco wacu kwivuga amazina y'inka, umuco gakondo cyane. Ese muri Art Rwanda wowe waje kugaragaza ihemano yo kuririmba yo y'ubusizi? Yes, impano yo kuririmba. Rero gira akantu bagezaho kubijyanye n'indirimbo yawe, ubaririmbira akantu gato bamenye umuntu turi kumwe nawe turi kuganira. Ndababwira kuri iyo ndirimbo yitwa Reba Kayonza. Kujya bamenye naho ariho nk'abantu batahazi. Yes. Reba Kayonza karere kacu, karere keza amarembo y'u Rwanda urizihirwa. Abavuye mu Mutara n'abavuye i Kigali n'abavuye i Kirehe bahurira hi Kayonza bakicara, bakaganira, bagasabana, bakaruhuka, bakanywa amata iwacu zirakamwa, muzazireba. Urakoze cyane rero kuba abadukurikiranye muri aka kanya bakwishimiye, kandi wakoze cyane gukorana natwe interview. Murakoze. Wa performance? No, ntabwo ndapa. Reka tukwifuriza amahirwe n'imigisha. Murakoze cyane, murakoze cyane, ndabashimiye.